Umva ye, ngwino wumve. Papive, bimeze bite sha? Umva. Oya, uretse metero hagati, wowe urashaka kuntiza bosi hakubonye. Ni ukuri pe. Ahubwo genda rwose. Sha, wambabariye rwose. Kare kare kare, baba. Icyokezo kiracyakora? Habe, bafunze kera. Umva. Ahubwo se wowe ko ari guma mu rugo, wakabaye wagumye mu rugo. Umva, mbabarira umfashe ureke nihumurizemo wenda gakeya kugira ngo numve naruhuka umutima mugabo, ugiye ahubwo guturika wowe. kubera gukumbura burusheti. Wowe urashaka kuntiza bosi. Kare kare kare, papive, ntabwo byakunda, ni ukuri, subira mu rugo. Subira mu rugo. Ese nta n'agakuru nibura wampa, kuko benda gufungura vuba? Ushwe, naba mbeshye pe, naba mbeshye rwose. Ntugira inama nzima, wasubira mu rugo kuko uri muri icya gahunda za leta. Ubu nibajya gufungura do, ubu bazagenda bafungura ibitoki n'ibijumba n'amateke, be gufungura inzoga n'akaburusheti wenda. Ibyo ntabwo ari byo bivuze, wa mugabo we. Nkugiriye inama yo kwigira mu rugo. Ndabigira nde ko? Ukiryamira rwose.